Allô? Allô? Oui. Vava waramutse. Amakuru yaramutse. Bon. Wakongeye kwijwi gato ko uri kuvugira kuri. Uri kunyumva ngaha? Uri kunyumva? Ego anga ndakumva. Vava amakuru yaramutse. Bon, ni sawa ndashima. Urashima Imana, Imana ishimwe. Nguhamagaye ndi live. Nguhamagaye ndi live so ngomba ku icyo ari cyo ndashaka kukubaza. Ndatekereza atari ubwa mbere wumvishirijwe nitwa Godfather. Ndatekereza ndumva atari ubwa mbere amakuru yanyu. Ni sawa Godfather. So kunumva nta gatege. Nuko mbyutse kandi maze iminsi nanuwe ukuntu. Ubu rero nibwo nari ndimo ndabyuka. Nibwo rero murabyuka. Okay. Vava umbabarire kuba nkubyukirije kuri ku kibazo ngiye kukoza ariko uraza kwihangana. Ntabwo nagombaga nari mfite byinshi ariko naravugaga nti okay byari ibintu bisanzwe ariko noneho inkuru naraye numvishe yatumye nifuza kukubaza ku nkuru nakiriwe mpawe n'abantu banjye Inyamirambo urenze kwa Mutwe ku bitaro kuri clinique ihari tariki 24 nakiriye inkuru ndetse n'ifoto urimo kwinjizwa mu bitaro urimo kuvirirana wakomeretse. Vava byari byagenze gute tariki 24 z'ukwezi kwa gatatu? Ntabwo nabihakana kubera ko uriya munsi rumva hari abantu. Yego. Kandi hano twabyabereye ni ku muhanda. Yego. Ukuntu byari byagenze ni impanuka nyine nagize impanuka. Wagize impanuka? Impanuka wagize yari iteye? Wagize impanuka imeze gute? Iyi modoka na moto. Iyi modoka na moto? Wari utwaye imodoka ugonga moto? Ntabwo ari itwara. Wowe wari uri kuri moto? Yego njye nari mvuye mu modoka nuriye moto. Yego. Yanegeye imbere imodoka irangonga. Imodoka wari urimo niyo yakugonze? Yego. No, imodoka ntabwo nari nyirimo. Nari nisohotsemo. Iyo wari usohotsemo? Yego ngiye kuri bike noneho iyi modoka nini iradukurikira iratugonga. Irabakurikirira bagonga? Yego. Iyo modoka yari itwawe nande? Yari itwawe n'Yampano. N'Yampano umugabo wawe? Ntabwo umugabo wanjye Godfather. I'm sorry. Yampano mujya muvuga ibintu neza. I'm sorry mbabarire. Yampano mwari muri yari umufiance wawe. Okay, umukunzi wawe. Yego umukunzi wanjye. Okay, reka dukoreshe ijambo umukunzi wawe. So wasohotse mu modoka wurira moto yakugonze byari ubushake ni accident byagenze gute kugira ngo Yampano agonge moto wuri? Byagenze gute yakugonze yagonze moto ku bushake mwari mwajyanye amakimbirane byagenze gute kugira ngo Yampano agonge moto wicayeho ukimara kuri moto kayigonga? Yabikoze ku bushake. Yagonze moto uri ku bushake? Yego yagonze moto nari ndi ku bushake. Ni ukuvuga ngo wari uvuye mu modoka hatarimo kumvikana mwari mushwanye kugira ngo usohoke mu modoka? Yahagaze mu muhanda. Yego. Na nubwo ari wenda ari no ku cyapa yahagaze mu muhanda hagati asohora mu modoka nanjye ndasohoka kuko nta kintu ari gukora ku kanya mfata moto. Yego. Nuriye moto noneho maze kwambara kasike twegeye imbere gatoya ndebye inyuma yanjye mbona yadukurikiye. Yego. Ngira ngo wenda agiye kudukurikira buhoro wenda ahagarare nk'ahantu ababwire nsubize kuri moto nsubire mu modoka ahubwo mbona yakisereye imodoka aratugonga njye n'umumotari. Arabagonga n'umumotari? Wakomeretse? Nyuma yaho rero narakomeretse mu biganza ku maguru ku matako ariko nyine ako kanya nahise njyanwa kwa muganga ngira ngo niyo mpamvu hari wabibonye gutyo. Niyo mpamvu nabibonye gutyo? Yego. Nyuma yaho ukimara kujyana kwa muganga kuva tariki 24 wabashije gutanga ikirego cyangwa wagiye kurega Yampano wari umaze kukugonga? Oya mu by'ukuri Godfather ibintu nk'abantu baba bamaze
kumenyana ntago icyo gihe nta nubwo nari mfite n'imbaraga zo kuba nahita nihutira kujya mu bindi bintu. Nari mfite kubanza nkamera neza nkitaho nyuma y'uwabikoze asabye imbabazi rero kubera ko hari ibindi nagombaga kwitaho cyane ndi gukurikirana, biba ngombwa ko nabiha umwanya ko icyo gihe. Hanyuma amakuru avuga ko mukimara kuva ku bitaro ukajya mu rugo, mukigera mu rugo yagufungiranye hanyuma agakwambura telefone, bifitanye isano n'ukuri? Twareka ibindi tube tubyira ariko ntabwo bigiye nyuma ariko ntabwo bigiye kure y'ukuri. Ntabwo bigiye kure reka tube turekeye ahangaha. Nyuma y'ibyo byabaye, ya mpano amakuru yangezeho ni uko aya masaha afungiwe muri sitasiyo ya RIB i Kanombe. Byaba bifitanye isano no kukugonga cyangwa n'ibyo byabaye? Kadutegereze gusa nanjye amakuru yakugezeho nanjye nuko nguko nyafite. Reka ibindi tubitegereze, dutegereze ibyo bari butangaze. Yego. Urumva aribyo byaba byiza. Urakoze Vava. Kandi ubu urumva gute none? Umeze gute? Warivuje urimo koroherwa? Birimo biraza, urumva nyine mfite byinshi byo kwitaho bitanoroshye. Yego. Ariko namaze icyo gihe cyose nakimaze nyine ndi kwitaho, ndi kwivura, nafashe imiti neza uko bayimaye, njya no kwa muganga nyuma yaho bacekera ko nta kibazo mfite. Ariko nubwo ibikomere ni babyita inkovu. Yego. Inkovu hari ibintu biba bitarashira nyine, ariko byose bizagenda neza ndizeye. Oya, bizagenda neza. Reka nkwihanganishe. Hanyuma mbere ko ngusezeranisha muri nshaka kubaza, muri uko kukugonga yaragambiriye gahunda yaragambiriye ni Imana yakinze akaboko, gahunda kwari ukubagonga akaburira? Ni Imana yakinze akaboko kubera ko uburyo yabikozemo ntabwo ari ibintu yavuze ngo ndakoresha uru ruhande. Imana yenyine yakinze ukuboko, kuko ntabwo ari ikintu yavuze ngo ngiye gukoresha aka kantu gutya. Hari uburyo ushobora, nta buryo na bumwe buhari bwo kuba, ikiriho nuko Imana yakinze akaboko pe. Ubaho ntiwapfa ntiyaburira ngo abantu. Ubaho sinapfa, sinagira igikomere bikomeye cyane, kuko n'umutwe wari kumvaho bitewe n'uburyo iyo inyuma haba hari indi modoka. Yego. Ni Imana yakinze akaboko kubera ko inyuma haza kuba hari indi modoka n'umuhanda twari turimo ntabwo wari umeze neza, yari mu ikorosi, yari inyuma haza ikindi kinyabiziga. Ntekereza ko hari kuvamo ibindi bikomeye, sibyo Imana yakinze akaboko. Urakoze cyane Vava, ndagushimiye. Ubu ngubu mwazamuka Godfather. Ntabwo ngewe ahari ibyo tandukaniro yo wirira wibabara. Yego ndakumva. Reka bayiki reka ndumva umva ngubwe Godfather. Yego. Nsobanura by'amafilime ariko nagira umutima woroshye. Oya, komera gusankara komera. Niba hano hari igitsina gore, niba hano muri abakobwa mwese nashaka mutapige screen, ngiye kwakinira amajwi. Godfather ntabwo naravuze tuzanga karengane kandi tukamagane. Sankara ntuvuge ngo gusobanura filime. Turi kumwe uyu mwaka ahangaha ngewe tariki 24 Sankara z'ukwezi kwa gatatu. Nk'ibisanzwe aba informa banjye, umuntu umwe mu staff banjye bari Nyamirambo yarampamagaye ati boss, umushahara umpa buri kwezi, amakuru hano arahari, bigenze gite? Ati ndimo kureba umudamu wa yampana ari kuvirirana, bari kumwigiza no ku bitaro, urenze kwa mutwe. Tariki 24 z'ukwezi kwa gatatu. Bivuze ngo ibintu bimaze iminsi. Ntabwo njya mpubuka. Yampano arafunze. Yego, yampana arafunze. Urimo kunyumva? Tariki 24 nibwo nakiriye inkuru ivuye mu ba informa banjye bambwira ko yampano umugore we ari kwinjizwa mu bitaro asa nk'uwataye ubwenge, arimo kuvirirana. Turi kumwe? Turi kujyana cyangwa ntabwo turi kujyana? Ndakumva. Ahangaha
ntabwo niyumvishije exactly what is going on. Nagombaga kumenya impamvu uyu mwana w'umukobwa wari uvuye mu bibazo bitamworoheye kongera kwisanga ari kwinjizwa mu bitaro arimo kuvirirana yakoze impanuka. Nashatse kumenya nk'umugore w'umusitari cyangwa nagombaga kumenya exactly what is going on. Amakuru naje kumenya nuko uyu mwana w'umukobwa yari amaze kugongerwa n'imodoka arimo kurira moto cyangwa ari kuri moto imodoka ikamukubita. Naribaje ngo iyi modoka igonze uyu mwana w'umukobwa vava ni yande ninde? Uyu mushoferi yacitse yari umugande cyangwa niba Abasomaliya batwara amakamyo? Halo, yego ko iyi telefone bigenze gute rwose rwose? Banyarwanda kazi ndashaka kujya mutapinge screen. So mu magambo make ya rero kuko ngiye sinkunda kuba buragiye mvuga amagambo make. Sinkunda kuba ari inkuru. Let me try if I will find this person on map. Give me a second. So bisaba kugira ngo tumenye exactly ukuri n'ukuhe. So Sankara birababaje. Ariko icyo ndibuze gukora kuri buri mwese ndavuga ngo justice cyangwa ubutabera ku muntu wese. Ana umukobwa. Nurisi mubyumvishe. Nuri maravuga mwumva umutima ugiye Yesu. Ntabwo ngiye cyo kubwira ngo urumva ngo bavuze ngo nyuma yahanga ngo bwa mbere sa ndimo ndadedira ryanje mu cyumba. Bro, reka rero ngiye ku makuru nakoze investigation, reka mbaramburira inkuru y'ukuntu byagenze. Kuko urukumva niyo mpamvu babereye hano bro. That's why I'm here. That's why I'm a good father. Byagenze bite rero Sankara? Urukumva? Ni ukuvuga ngo amakuru ambwira ko umuntu bita Yampano ngo yarabyutse mu gitondo. Ngo difaze umubwire dukeneye gusengera urubyiruko kuko yes mwami. Mwishiramo imugizi rero mwoka pfamwe mushyiramo imugizi mu mutapinge screen dore birasha kugira ngo bamanure. Nkeneye igitsina gore aribo bamanuka muvuge ngo justice kuri Vava. Mwese ndashaka kugira ngo muvuge ngo justice kuri Vava. Amagambo umugore wa Yampano avuze murayumvisha. We kwinani Mutoni funga mic yawe. Nkeneye abantu mu byukuri ibyo avuze mura byumvisha. Yes. Sankara. Ibi bintu je ntabwo nzi kurya imboga. Sinjya mfata side. Murabyibuka ndara amajoni mvugira Yampano ngo yarenganijwe. But that motherfucker, he's evil. Uyu nta muntu murimo. This dangerous person. Byagenze bite rero kamaze babwire ko ukuntu yagenze. Musharinge reve mutapinge screen. Wenda uyu mwana w'umukobwa yifitiye ibibazo bye, ntafite nibyo byose ari mu bikomere. Je nabonye amafoto. Reka mbereka amafoto. Nari nayaberetse kuri kanogere mbereka amafoto. Murebe namwe bro. Mundebere. Ribu Sharibu yachirakora. Ribu, thank you kabisa bro. Nukuvuga ngo Sanka reba hano dore ibintu yakoreye umwana. Aya mafoto atandukanye niyo accident. Aya namenye yamurumye amazuru bro. Urimo kumva? Reba Sankara, ndebera. What? Ndebera. Ahangaha ni mu rugo. Aramufata akamushishimura ngo yaragiye abwira umwana w'umukobwa ngo azamwangirisa face kuko nta wundi ku buryo nta wundi muntu uzongera kumukunda. Kumubona ngo amukunde. Turi kumwe? Ahangaha ndashaka ndebere. Dore accident y'imodoka. Ndebera amaboko y'umwana ukuntu yabaye. Ntimuhunge. Dore amaboko y'umwana ukuntu yabaye. Ndebera. Check. Dore nyamunsi. Dore. Kuko nje urukumva kuvuriya munsi. Kuva tariki 24 bikimara kuba. Naravuze ngomba kumenya exactly uyu mugabo afite ikihe kibazo. Dore. Umutipe yibereye kuri cannabis. Umuhanzi wanyu yibereye ku rumogi. Murarubona? Umutipe yibereye ku rumogi. Nguru. Dore urumogi. Dore nguru urumugara rufashe nguru urumogi dore warbonye? Nguru urumogi umujama yibereye kuri Canada. Nyuma yo gukubita umugore akamugira imyanse dore. Warbonye dore urumogi. Mvugira ngo urumogi.
Nyamunsi yibereye kuri cannabis. Urumva? Ya mpano ngo yamaze kunywa runo rumogi ngo ahita afata ngo ibinini byita ngo tropicale, ngo niba ari tropicale mwabibonye ngo ibi byose ahanga niwe mu rugo nibi, ngo ahita afata bino binini akabinywa, ubone ngo ahita amera nk'akanyamaswa. Bro, reba ukuntu yagize umwana w'umukobwa, reba ukuntu yagize umwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi. Mu ndebera amafoto namwe, reba umwana yaragiye mu magambo ye, umwana w'umukobwa basobanura uko byagenze. Noneho cheki dore umwana w'umukobwa, ibindi arabibibwiriye. Noneho arangije dore ndebera ukuntu yagize umwana, dore ukuntu yagize umwana bro, ndebera umwana w'umunyarwanda, ndeba kiriya kigushu, ndeba ukuntu gifata umwana kikamugira. Aha n'amenyo yaragiye aramuruma. Jesus, ndebera. So icyo mvuga ni kimwe n'iki ngiki, ibi ntabwo ari ibintu byo gutororetinga. Yego turashima inzego pe, sha RIB thank you, RIB thank you. Uyu kazungu mushya uresha iryo jambo nyagupfa aragenda akimara gukorera uyu mwana, akimara kumugonga byagenze gute? Kabatera story ukuntu yatangiye, mutapinga screen. Kabatera story ukuntu yatangiye mbere yuko amugira uko, akubita umwana akamugira uko. Ariko ukubise mushiki wanjye gutya nakurangiza. Umuryango wafava mufata umwana wanyu mutazamubura, mufata uyu mwana mumuvana mu maboko ya kiriya kiwerewere kitazamwica. Urimo kumva byagenze bite rero? Story time rashana mahereze nkuru ukuntu byagenze. Ni ukuvuga ngo ndebera umwana ukuntu ari mwiza bro. Njye nazana Kalachnikov. Ni ukuvuga ngo amakuru uko avuga, wenda umukobwa urumva ko yifitiye n'ibibazo, afite ihungabana mu kuvuga ke, mwumvishe ko avuga amagambo make, urimo kunyumva asobanuye. Ni ukuvuga ngo ahangaha iyi ngiyi ni murder case, yashatse kumwica. Ntasi ibyo. So ni ukuvuga ngo itutihambirwa, bavuye mu rugo mu ntega amatwi, bavuye mu rugo baragenda. Ngo yabwiye umukobwa, uyu mukunzi we aramubwira ati tuje muri sauna. Umukobwa aramubwira ati ntabwo ngiye muri sauna, ariko nta kibazo ndaguherekeza, niba ushaka kujya muri sauna ndaguherekeza. Ngo aramuherekeza muri sauna, amushyira mu modoka baragenda. Ngo bari kugenda bageze mu nzira, umukobwa abona imodoka imbere, ariko undi ngo yari kuri telefone, ari kuvugira kuri telefone y'ampano. Aramubwira ati ariko se wowe uri kuvugira kuri telefone, ntabwo uri abapolisi imbere ugira ngo bagufate bagufunge? Ebana ngo umuhungu Nyamunsi niwe aramaze kumwe bimogi, ngo aramugurukana aramutuka, wa kigoryi we aramutuka bamumerera nabi. Banyura ku bapolisi, bakimara kunyura ku bapolisi ahita ahagarika imodoka mu muhanda aramutuka. Mugati wandaya we mani amukorera tortire mbi, arangije amubwira toka kwa gari yangu, ahita amusohora mu modoka. Urimo kumva amuturumbura ibyo ngibyo ndi kubisubiramo, ariko umukobwa amaze kubyumva, ntabaze kubibabwira, timumaze kubyumva. Amusohoye mu modoka, umukobwa mu muhanda hagati aravuga ati ndagira nte. Ahita uyu mwana w'umukobwa muri kureba hano nibwo yavuze ati reka nzefate moto nsubire mu rugo. Wagira ngo wari uhari mabere ya nyoko. Umva we Kigali vibes zika nk'uboroki wo kaborokwa, urakaborokwa muri ubu buzima ugende tuzahurire mu bundi butayipuka kubitwe n'inkuba. Kagwe ko gasi ku manyoko. Ipu kabwera bwere karwa ruheri ku kibono gusa nta kindi nakubwira. Wabutunawe wabushita we kosho de la folle. Iki wewe uretse no gukubita umugore wawe wakubita na nyoko. Ipu ndakuvumye. So byaje kugenda gute bro? Umwana w'umukobwa yurira moto kwa kundi umumotari akimara kumuhereza kasike yuriye moto, ya mpano yakirije imodoka ngo muri ginane yakubise umwana w'umukobwa n'umumotari. Ngiye guhamagara umumotari nonaho, ngiye guhamagara umumotari. Ninde muntu mu Rwanda ngafashe kumbwira umumotari aje hewani?
hagira umuntu ufasha ariko se zagira butise kazangira mutapinge screen baryamye urumva bro ibaze gufata umwana nk'uyu hari ibyo nari munsi kuvugira hano byatumye mbabara urimo kunyumva Sankara wiseka hagisekeje kirema urimo kumva hagira umuntu unyandikira iyi nimero hagira umuntu unyandikira nimero ya motari hagira umuntu unyandikira iyi nimero amuhamagare kuri ufite telefone gasanzwe Sankara irimo simukadi niyo ndi gukoresha ninde muntu ufite we ikibuga mpuzamahanga Karma uranyumva gusa napfumbase umugabo aya masaha umugabo se yaramugira nawe ari igishegabo ugira umugabo sha wowe wita teta urahari ariko uraseka teta rimwe teta kabiri ariko se nkanga baje kubyagira hano baje kwabya ibuka mama de Lucas uherereye de Lucas uri he ndi hano uherereye he utuye Kigali okay ufite telefone ruhande telefone hindi yego nayibona wayibona ntayo ufite ndayifite urayifite nguhe nimero yeah it's okay iriho amayinite ni yampano nukuri kw'Imana Diane nura mugore wa yampano niko yitwa nukuri kw'Imana Diane ari ukugira ngo nzaye kwitaba RIB nakwiyahura mbigusubiriyemo nukuri umaze kugera ahantu nakureka nkagusigana n'ibibazo byawe ku isi ukishima kandi ndarahiye ahanga yari kumutera ubwoba ngo ntabwo ngo ntaje gutanga ikirego muri RIB ngo naje ngo yakwiyahura muri kubireba dore kamuhiya so wibaze nyuma yo gufata umuntu akamubaga akamugira inyama dore message yamwoherereje nukuvuga ngo nyuma yo gukora biriya hanyuma reka mazi wagira umuntu gutya warangiza ukamukangisha ngo kwiyahura urakiyahura nyine ndebera umaze kugira umuntu gutya warangiza ngo waho kugira ngo uje kwitaba RIB ariko abantu abatindi barikunda kabisa ufasha umwana wundi muntu ufasha umwana w'umunyarwanda kazi umugize gutya warangiza ngo uriyahura uziyeba wanapfaga itu murebe ndebera arangije dore ibintu yagiye kwandika nyuma ngo aho kwitaba RIB ndiyahura hari kuki mbere yuko ufata umwana ukamugonga ukamwurira ari kuri moto kuki utafashe imodoka ngo ujye kwiyahura yirenze umugina murebe gitare cy'amahanga ndaje bakinira amajwi ndaje bakinira audio right now right way mutaping screen ahangaha nababwiye ngo uyu munsi murahava mufite didi zamuka kamuhiya wowe inyegere bingendekera neza abantu mutaping screen funga mic yawe madam funga mic yawe cyangwa nawe uzashaka umugabo ajya kudiha Skype yarunye umugore w'amatwi yampano yarunye umugore w'amazuru yamurumye ibira bikomere muri kureba ku maso y'umugore wa yampano na amazuru yamurumye ibintu birakaze yamuciye amazuru yarumye bro ejo ndabibwiye umugore we yampano ntega amatwi mu magambo yampano yakoresheje harimo n'amagambo y'ivanga ari mbivuze harimo amagambo mabi bivuze ko tufa ntabyo mvuze ngo yamurumye amazuru ari kugerekaho amagambo
ngo reka nze wamutegeta amazuru ngo n'ubundi ngo niyo ntabwo mbivuze muzabyumva amategeko birababaje ndebere ukuntu yagize uyu mwana w'umukobwa nyamunsi dore umugari kumwe warebye dore ibintu mwarangiza ngo reka ngo tubiceceke ntabwo ibyo guceceka aya majwi reka se mbumvishe aya majwi ya yampano urumva ndira gatoya wumve aya nzayakoresheje umva mbere yuko afungura umva kubera ikiri gusuzugura akabi ko noneho ibintu birakomeye umva ngo Diane ndashaka ibyangombwa byanjye n'amafaranga yanjye ntukazuzanye imikino y'ububobo wa murenzi dore ibintu nakundagize nakoronderereye ariko mbabwira hari ibintu bitajya bikinishwa ibyangombwa byanjye biri hehe n'amafaranga yanjye ari mu kabati mukeneye kumva n'ibindi ibintu birakomeye ibintu ni danje geraye ubundi ukuntu imeze ikintu cyanteye ubwoba urubo kumva ya mpano reka nze kwanza maze mahereze headline amakuru irikeka ko ari byazize amakuru yangezeho navanye mu bantu banje ba hafi mu nshuti za ya mpano urukumva ngo ya mpano ngo yagiye yafashe umugore bajya muri gym yabwiye umugore ngo bajye muri sauna uwo mugore aramubwira ati ntabwo ngiye mfite gahunda ariko ndaguherekeza amushyira mu modoka baragenda bari mu muhanda bari kuzamuka urukumva hari Inyamirambo ngo sinzi imihanda ntabwo nyibuka noneho ngo ya mpano atwaye ajya kuri telefone kandi imbere umugore abona abapolisi umugore amubwira ati ko ntabwo ureba abapolisi hari uwo bavuye muri telefone bana ya mpano ngo ahita ahera aho barashwana bakimara gutambuka ku bapolisi ngo aramuswara mutumura modoka avangutsokera mu modoka urimo kumva amaze kumusohora mu modoka uzi byakurikiye bashwanye batunganye umudamu aravuga ati ngiyewe rero reka nisubirire mu rugo urimo kumva arangije umukobwa nyine umudamu we nani ura mukobwa agiye yitwa nde Vanessa asohoka mu modoka akimara gusohoka mu modoka atega moto ngo imusubize hehe mu rugo urimo kumva akimara gusubira mu rugo ariko se iyi nimero y'umumotari njye mfite na nimero ya motari mfite na nimero ya mumotari akimara gukata ngo asubire mu rugo ikintu cyabaye akimara kurira moto ya mpano yahise yagiserera imodoka aragenda araburira yurira abapolisi yurira motari n'umugore we abakurikiye rwumva yise akatara abakurikira ntabwo yamurumva ahantu yarahagaze mu moto yaraje parika imbere y'imodoka arayihagarika yurira imodoka ya mpano ahita agenda yurira moto yaba umumotari yaba umugore we bose arabagonga umugore wa ya mpano arakomereka hose arakomereka nibyo bintu bikomere muri kureba urimo kumva turumva yamugonze nabi cyane umudamu akimara gutora agatege noneho kiriya gitibe kirabanipira ahita amushyira mu modoka bamujyana kwa muganga baramuvura avuze ngo araguye ahita agenda ajya kumufungirana mu rugo aramushimuta amufungirana mu nzu amuvanaho telefone turi kumwe turi kugendana urumva turi kumwe turi kugendana guys mutumupinga mukeneye ko babwira ibindi cyane ndabiteye ubwoba pe biteye ubwoba ariko noneho ndifuza ko bava ibintu ari byivira mu kanwa ka nyir'ubwite tapinga sipeni murashaka kugira ngo inkuru nyikore nonaha nta kibazo Godfa rwaratangiye none ugiye kumfungisha mugore mwiza none hari naho ruvuga ngo aho kugira ngo barufunye ngo ruriyahura
wiyahura kugira ngo wice umwana w'abandi wo kapfa we. Njyewe ntabwo umva hano umva byatubayeho turi abantu babiri. umva ye Nubwo rimwe na rimwe ujya umbwira ngo ndahubuka ngo ndirukanka ngo ndiruka. warwumvishe rufite ukuntu rujyame ibigabo abantu nk'abangaba bagira violence igitsina gore bafite ukuntu bigira ama victime mwe byatubaye niyo mpamvu umukomeretsa ukamugira kuri umugira. This motherfucker ibi bintu ba jihad bafungiwe ya mpano ni nje gode fata murabizi naje hanga ku munota wa mbere ndarugira ntimwe abantu mwe ndi mu bantu bahungese mvuze inkuru ba jihad ngo bafatwe murabyibuka ndi kuvugira ya mpano ariko nkimara kumenya ko ya mpano adashobotse ahanga niho gode fata mabwira ko ngiyewe ndi netre beze nk'indaya matiba munogona Texide hano hari ibigoryi biri kunyarikira ngo ya mpano ndamwanga ngo gapfa mwe ejo bundi ndi kumuvugira ndi gutabaza ntabwo bavuga ngo ba jihad ndabanga ngo ndi gushaka ngo bafungwe nabapazo siko mwavugaga ngiyewe nkimara kubona uriya mpana ari gusambana online kwa bampurike nabazaniye amaresiti mbazanira buri kantu kose na details zose sinabiberetse nkabereka ama video ya mpano wumva ukuntu uyu muntu ari shayitani igenda umudamu we yaramucitse aragenda ananiwe gukubitwa ya mpano aravuga ati reka nze nkubabaze ajya gufata umuntu wari muri vixen wari mu ndirimbo ze ahita agenda amujyana kwa bampurike mu Busanza kuri ya hotel bro ariyura afata icyumba aragenda bakina porno yahamagaye umugore we kuri video kind of love urumva icyo manipulation amuhamagara kuri video bro asambana nuriya umugore wari kureba ibyo bero naje nabidereka ibyo abikora ibyo ngibyo ko ari gusakaza amashuri uko daso noneho live tugoreke kuri uyu mukobwa yasamanyaga ibi ngibi byose yaba yamwishyuye cyangwa atamwishyuye ibi bintu biremeye gusakaza ubwambure ibi bintu naraje ndatabaza hano abantu bararuca bararumira nibwo nahise nduka ya mpano ndavuga nti niba ushobora gukora ibi ngibi kandi abandi bana bafunzwe kubera umwanda w'amashusho washize hanze ukabongeye gushyira yandi hanze ngiyewe ndakurutse turi kumwe nibwo narambitse ya mpano ndavuga nti n'abafunzwe niba ushobora gukora ibi ngibi mu minsi kandi nawe gukorwaho iperereza ariko sinzi impamvu urukiko rutabigendeyeho ariko ngewe impamvu nuko ba jihad nabo bari bamaze kuba gutera ishoze bamaze igihe bakora ibintu by'ubukoryo bagombaga gufungwa by the way ba jihad bagombaga guhwiturwa kuko yaramaze kuba kasa mutwe nawe so ariko abantu basakaje amashusho ya mpano ni ya mpano ku giti cye niwe wakabaye ufunzwe urumva nubwo byakoreshejwe nk'inzira yo guhana birabiwere bari nabyo bimaze kwigira kasa mutwe bajya imbere ya kamera bakigira ibi ntakoreka turi kujyana turi kumwe so je nuko bimeze ibindi bya ya mpano murabizi nge vuga nziga inkuru yose ndayifite mberetse message bari kumuhigisha urinduri biri kumushaka so kujya kwiyandikisha ibintu rwanditse ejo bundi yabyanditse kuko yashaka kugira ngo ajijishe afite ubwoba mfite amaudio mfite ibintu byose ntabwo yari afite ntabwo iri abarwa yanditse kuwa gatatu ikirego cyatanzwe kuwa kabiri kuwa mbere yarabizi ko ari bufatwe kandi yari shuwa erega ntabwo yahereye aho ntabwo yarekeye aho yahise agenda ajya gusaba imbabazi no kumukwandika yandika ubugoryi yandika ibintu byinshi byose ndabifite dore ibintu agiye kwandika dore yandika rondogora dore ibi ngibi ariko yabikoze kwandika byanze yohereza ama voice ibi byose yabikoze nyuma yuko ikirego yamaze kugira ko cyageze muri RIB urimo kumva ariko izi ni ingaruka zo kunywa ibi bitabi kubera iki mu bitabi hanze ntabwo birangiriye aho erega ni nkubwira muvuga ngo ikintu yakoze bro yafashe umwana mu ruma mazuru bro ndebera ukuntu yagize umugore we yamurumye amazuru mani mu mazuru bro reba ukuntu yamugize dore ukuntu yagize ni gutufata umwana w'umukobwa ukamugira gutya ugatekereza ahubwo dufata ngenza hano ngaceceka no iki gihambirwa bafunga ubuzira tuzashaka abandi bahanzi sikigawe urafata umwana w'umukobwa ukamugira gutya ibazi hari andi magambo hari ibindi bintu rega giwe nzakina ariko godi nesa hari ibintu ashobora gukinira hano ya mpano yazanye ntega amatwi ejo bundi yabibwiye umugore we ya mpano ntega amatwi mu magambo ya mpano yakoresheje harimo n'amagambo y'ivanga nari mbivuze harimo amagambo mabi bivuze Godfather ntabyo mvuze ngo yamurumye amazuru ari kugerekaho amagambo
ngo reka nze ngo amutegete amazuru ngo n'ubundi ngo niyo ntabwo mbivuze muzabyumva amategeko birababaje ndebere ukuntu yagize uyu mwana w'umukobwa nyamunsi dore umugari warebye dore ibintu mwarangiza ngo reka ngo tuzaze ngo tubiceceke ntabwo ibyo guceceka umukobwa akunda uriya mutipe pe dore message dore amamessage dore ngaya amaudio dore ibintu birebire urumva umva tortire ari gushyira ku mwana umva ya mpano ngo Diane ndashaka ibyangombwa byanjye n'amafaranga yanjye wakimara we uri kumuhungera umusaba ibyangombwa ntabwo wagiye bukavu nta byangombwa ufite kini kiwerewere mfite audio ndende muzumva ibintu birababaje bro tamwe ushaka gufata umwana w'umukobwa ngo amwica ahagaze urimo kumva rero mbere yuko amugonga reka bereke murebye ari amavideo nonoka bereke ahantu akimara kumugongana n'umumotari urimo kumva rebe show you ndebera ukuntu yagize umwana w'umunyarwandakazi bro ndebera ukuntu yagize umwana w'umunyarwandakazi banyarwandakazi ndebera birababaje ndebera rib ntimure kuri ndebera dore umwana ukuntu yamugize dore umwana afite ibipfuko yari yamuzirikiye mu nzu dore yamushimusi nibirebire dore rero ntabwo sinjya nkunda kuvuga inkuru ubundi ntegereje ushobora no gusanga bari gufunga yampano kubera ideni ry'umuntu afite ibi ngibyo ntabwo niba ntari kubwanuka ariko kuko mbizi ko ribi idashobora gutangaza inkuru ntabwo ribi ishobora gutangaza inkuru mu minsi ya weekend inkuru ya yampano ribi izatangaza ko ifite kino kiwerewere tariki ejo buri kuwa mbere iyi nkuru niyo mpamvu nababwiye ngo nimuza gusubira inyuma ntabwo yampano yigeze asaba imbabazi muri iriya baruwa yanditse umugore we yatanze ikirego ni ukuvuga ngo story iteye irya tariki 24 z'ukwa gatatu yampano nibwo ashatse kwica umugore amugonze n'imodoka bwoganye n'umumotari erega nimero y'umumotari ngiye reka nze nkwereke kugira ngo mubone ko ibintu ndi kubabwira ndi seriye ngiyewe mba nakurura amakuru nkayakurura mu buryo bwimbitse bro kamwereke kimetse gendere mishoyo ko muri hano kugira ngo mwemere investigation yanjye mba nabajije na motari reka ze bereke iyi nimero hano handitse ngo iki somera iyi nimero handitse ngo iki motari impanuka yego bije ndagukubisa motari ki impanuka ongera usome mu cyongereza motari impanuka so iyi motari impanuka uyu motari na moto ye yampano umugore akima yaragiye imodoka arayikunga aramwurira dore ukuntu umudamu yavuye yameze aramushwanyaguza umugabo dabarakoboka wese dore bajyana kwa muganga hanyuma nshaka ko yararokotse pe bizaje kubyumvikana ibintu birababaje tukiranga Bijou vava I miss you too ribu kutariki urukumva cyahise kigenda umudamu ariko ni gute uruzingo rw'umwojo nkuru nguru rugenda rukazengereza ntuza bro ni gute umuhamba agenda akazengereza umuntu agashaka kwica umwana wundi ari mushiki wanjye nabaza nkagukuramo ingoto mustari kagera kikamwe bimoge ugiye kujya amageragere nugera amageragere jihad arakurongora se mungwe mwarasambanye ndabizi muri iminsi niho yakuvugiraga yarakutinganye ugiye kugera amageragere jihad abwire se mungwe afata akaguru kamwe undi mutikanye muri mageragere ninde Moses Motion afata kandi kaguru jihad aguturubike aguturubike jihad arakurongora ntabwo n'umusanga amageragere so kamembeke yaha kuko ntabwo ribu iratangaza nubwo nzi ko bazabitangaza kuwa mbere ribu iratangaza impamvu yafashe yampano nababwiye mu gitondo ndababwira ngo amakuru ari kungeraho nuko yampa nari mbizi mwigeze mubona nkora comment kuri kira kibaruwa yanditse ngo ari gusanga ngo ari gutanga ngo atanga imbabazi oya nimuza kureba umugore yatagiye gutanga ikirego kuwa mbere irabaruwa kiyandika kuwa gatatu ariko rwabaje kugira ubwo rujya hehe rukumba ndikuvuga ngo yampano akimara kujya ko bamutangiye ikirego
nyuma yaho rwandikiye umugore we erega amakuru yose aba ahari reka nze wumve ukuntu rwasabye umugore agira nte ndayibaha kuko ngiwe nanga akarengane gakorerwa abantu none ukajya kuvuga umwana w'umukobwa gukubita ukagira interi ugashaka no kumwica. Birabatangaje twumiwe munzanire inkindi. Inkuru ni nyinshi. Kabuga yapfuye natwe tuzapfa ariko inkindi yari ahari. inkindi yanze kunyitaba. Inkindi yapfuye. Inkindi kumana nijwe nigeze kwanda ariko ye cyo koze Iguru rigiye. mutapige ze inkindi nyitaba. Inkindi wa kaboko yamwanze yego ko na bosi aragiye